nawe agakura bisanga ku meza bikomeje gutyo yazajya kubaka urugo azi ko nyine umugabo ari wa wundi utega ibirenge bakambika inkweto ubundi ahanini ni ukubahana. Twajyanye mu murima damu wawe abana bawe urafatanya nabo mwumvikane mugendana urugendo rwiza. Yes, kandi ugasanga birangira ntawe. Uyu munsi muri kumwe na Ntagongera Godfrey, tukaba tubashimiye abadutega amatwi n'ababa tureba. Uyu munsi ndi hagati y'abadamu babiri beza ndi kumwe na Merita Kaminka na Devota Mukamwezi. Uyu munsi dufite insanganyamatsiko nziza cyane ijyanye n'icyo bita gender mu Kinyarwanda, uburinganire, ubwuzuzanye. Turi abakristo tugiye kubivuga mu rurimi rwa Bibiliya. Gender ivuze iki, isobanuye iki kuri we nk'umumama, umuntu w'umukristo, umuntu wize, umuntu ufite ubukure nkawe? Tubwire gender bivuze iki muri iyi minsi turimo iki kinyejana, kuko hari ukuntu babyumvaga ababyeyi bacu basogokuru mu kinyejana niba decades ago. Uyu munsi iri jambo, kuko hari abantu barifata mu buryo butari bwo, ariko turashaka turisobanure nk'abakristo. Gender arabayita, twongereho gender balance. Gender balance, uburinganire bisobanuye iki? Murakoze cyane. Mbajije muri iki gihe, ariko gender ni ubwuzuzanye nyine, ku balancinga ni ukuringaniza. Twebwe tubyiguza urugero twakoresheje, hari ishusho y'ikibuga cy'umupira, abantu bose bari inyuma y'igikuta barebera umupira inyuma y'igikuta. Hanyuma rero abarebare nkawe bakareba bahagaze neza, bakareba irimo kubera mu kibuga cy'umupira. Hanyuma abantu bagufiya batabasha kurenza igikuta amaso ngo barebe umupira neza, bakabashyiriraho udutabureti nk'utu ngutu, umuntu agahagararaho nawe akabasha gukurikira umupira neza, nawe ukareba nawe akareba, ubwo mwembi mukamuhawe amahirwe angana yo kureba umupira mu kibuga. Abatabonye akameza bakabaza urebayo, ahubwo oya ntabyo kubaza, ubwo turashaka amahirwe angana. Amahirwe angana rero nuko nyahabwa nawe ukayahabwa, nagombye kuza kukubaza ngo byagenze gute. Hanyuma rero ahubwo utwo dutabureti twashoboraga kuba 2 cyangwa 3 bitewe na need ihari. Shobora gukenera kamwe konyine nkagerayo, undi agakenera 2 kugira ngo arebe neza, undi akaba yakenera na 3. Iyo tuvuga rero gender balance, uburinganire, ubwuzuzanye, no guha abantu amahirwe angana. Amahirwe angana mu nshingano, mu mirimo, mu mashuri, nta guheza. Ubwo kuko turi ku bagore n'abagabo gusa, reka ngarukira aho ngaho. Ariko hari ingero zindi nyinshi umuntu yatanga. Reka twumve Martha we definition y'uburinganire ari. Murakoze cyane. Yes, nibyo, no guhabwa amahirwe angana, ariko nanone biblical view cyangwa uko Bibiliya yabivuze kuva mu itangiriro. Bibiliya ivuga ko Imana yaremye umugabo mu ishusho yayo, umugabo n'umugore niko yabaremye kugira ngo batware. Ayo ni amahirwe angana still. Ariko rero isi n'abantu kubera nyine kwikunda n'ibyo bashaka kugeraho n'uburyo bashaka kunezeza imitima yabo, byagiye bigaragara ko umugore yagiye asigara inyuma, nako gatebe ko guhagararaho ngo aze kujya kureba mu kibuga ntagahabwe. So nyine ubusumbane buragenda buraza, buraganza, buramenyerwa, bigera ahantu umugore adashobora kugira konte ye, bigera ahantu umugore adashobora kugira, hadafite ijambo mu bikorerwa mu rugo, atemerewe gutora, atemerewe gutunga imodoka cyangwa kuyitwara, ibintu byose harimo kwaha k'umugabo. Ubwo ni ukuvuga ngo bariho bakurikiza ririya jambo rivuga ngo Imana yashinje Adamu ifata urubavu iremamo Eva, ariko mbere y'uko ifata urwo rubavu ntabwo Imana yarumuteyemo ako kanya, rwari rusanzwe rumurimo. So jewe iyo mbisoma cyangwa mbitekereza neza, Adamu na Eva baremwe umunsi umwe, kubera ko urubavu rwa Adamu ntabwo Imana itubwira ngo yagiye kurushaka irumushyiramo, irangije rukuramo ikoramo Eva. Adamu yari afite imbavu zose,
bivuze ngo Adam aza yazanye na Eve bari kumwe from the beginning. hariya noneho tugiye muri Bibiliya ukavuga ngo Imana impamvu yazanye Eva ni iyihe? Ni ukugira ngo aze afashe abe umufasha. aho ngaho noneho muri roles niho haza confusion. Yes, niho aho usanga umugabo agize umutware, abantu kutabyumva neza, umutware w'urugo. Kuba umutware bivuze iki mu gihe muri iyi myumvire yagenda? Kuko niba ari umutware that means uri hejuru, uri umuyobozi. Uyu nguyu ukurikiyeho ni ukuvuga ko muri patriarchal society niba hierarchy, uriya we yabaga ari umuyobozi nyine, he could lord over it kuri aba ngaba ayoboye. So none aho ngaho urahasobanura gute? Kuko hariya uvuze ngo urebye Imana yabaremeye umunsi umwe, ariko maybe ni interpretation yanditswe, ariko Imana igize Adamu umutware. None muri culture yacu hano, mu muco wacu usanga umugabo ari we wita umutware. Hari na roles tugomba gukora nk'abagabo, niba abahungu mu rugo n'abakobwa mu rugo. So ugasanga noneho no mu nshako zacu no mu kazi biraza biratwafectinza. Iyo myumvire ikaza ikagaruka no muri iki kinyejana tugeze mu buryo bivuga hirya. Urakoze cyane. Ni ikibazo cyiza. Hari n'ahantu twari turi mu mahugurwa ejo bundi ku wa gatanu, iki cyumweru turimo gusoza, umuntu yaratubwiye koko byageze mu nshingano, Imana isa nk'itandukanyije inshingano kugira ngo habeho accountability, habeho no kumenya ngo uyu ni ushinzwe iki, uyu ni ushinzwe iki, ariko bagishinzwe hehe? Bari mu ngobyi ya Eden, barimo barakorera icyo umwe ashinzwe n'icyo undi ashinzwe. Intego ni ukugira ngo wa murimo wo kureberera Eden no kuyihingira uze kuba wuzuye, uze kuba uri complete, hataburaho na kimwe, kandi wuzure batagonganye, badakomerekeranyije, hatagize uteragira navuga ngo ariko ibi ngibi ngo niba utabikoze nanjye sindi bubikore. No, hatarimo gusigana. So abantu rero nyine nk'uko nabivuze, kubera desire, ibyifuzo byacu n'ukuntu tubyumva, jewe iyo nahawe inshingano yo gutwara, hari abagiye bafata izo mbaraga cyangwa ayo mahirwe bahawe bakayakoresha yakubitisha bagenzi babo, kandi bakibagirwa ko umurimo wabo cyangwa inshingano yabo cyangwa ofisi yabo ari naho bibera. Muri ofisi ya help niho bibera, kugira ngo bize kuza bigaragare hano hejuru. Abantu batwari ibikombe ngo bahatsinze ikintu runaka, bakoze ikintu runaka, bakigezeho. Nukuri abantu bo muri office yo hasi, muri execution, nibo bakora akazi gakomeye cyane. Yes, so no mu mirimo isanzwe tubirebe, abayobozi kenshi atanga amabwiriza, agatanga umurongo, ariko gushyirwa mu bikorwa bigakorwa n'aba bakozi bose ayoboye. Rero ntibikwiriye kuza at the end of the day ngo byitirirwe wa wundi wenyine, kuko aba badahari ntabwo kari akazi kashobora gukorwa. Ni nako ntekereza ko umugabo ushobora kuba yumva ko yakwitwaza imbaraga cyangwa position yo kuba ari umutware kugira ngo apyinagaze icyo kinyarwanda, apyinagaze wa mugore yahawemo umufasha, arimo kubyumva nabi cyane, kuko za mbaraga ntabwo aba zizanye on board, ntabwo by'abitekerezo aba abihaye umwanya, kandi bidahari hari icyuho kibaho, bigatuma wa murimo twagombaga gukora tutawukora neza nk'uko byari biteganyijwe. Urakoze cyane. Ndashaka umere sister, noneho iyo tugeze mu kurera abana in parenting, aba bana turabategura gute kugira ngo izi roles ni gender definition itarasobanuka kugeza uyu munsi, bazagere kuba abagabo n'abagore basobanukiwe iri genda ikisobanuye. Yes, wowe ubikora gute mu rugo iwawe, niba no mu kazi, kugira ngo ufashe aba bana bazamuke basobanukiwe uburinganire nyabwo bwari bwo nk'abakristo niba nk'abanyarwanda? Urakoze cyane. Ubu bwo biragenda binoroha. Wakomeje kuvuga ku kintu cya male dominance, kijyana n'umuco wacu, aho twakuze nyine ubutware busobanutse ko ari ubw'umugabo gusa buri gihe. Nta nubwo turimo kubyanga,
unabisobanuye na Bibiliya icyo bivugaho twasanze uyu mugabo ari umutware n'ubundi. Nyuma rero uburyo bwo kurera abana birajyana twebwe naho tugeze twumva ubwo buringanire n'ubwuzuzanye, ni nayo mpamvu tutazarera kimwe. Ikigero mfite n'imyumvire y'uburinganire n'ubwuzuzanye kizajyana n'uburere nzaha abana ndimo kurera no gukuza. Ariko kuko ubu ngubu noneho tutarimo kureba umuryango umwe cyangwa ibiri, turimo kubwira public, twagira ngo dusabe ababyeyi, abarezi aho muri hose yuko abana batozwa gukora imirimo kimwe, cyane cyane ko ubu ngubu isahani igeze ku myaka 18 umwana aba yavuye mu muryango yagiye kwigenga, kubaho ubuzima bwe bwa wenyine. Utaba muri Afurika n'ahandi abakozi byoroshye guhemba, ntabwo azaba afite uwahemba ngo amukorere ako kazi. Rero kumutoza kwitegurira icyumba, gusasa igitanda, kwitegurira amafunguro, gukora amasuku, ni ishema ryacu, ni nabwo buryo bwiza bwo gutoza abana kugira ngo ejo hazaza ntibazabe frustrated bageze muri ya mahanga aho ataba abakozi. Mu gihe hano hanini impamvu bitugora ni uko twamenyereye abakozi mu rugo. Guhemba umukozi biroroshye, nta muryango utagira umukozi, twese tuba tubafite duhemba. Noneho bikamugaza cyangwa bikadindiza kwihutisha gutoza abana bacu imirimo, cyane cyane b'abahungu. Umwana agira gutya agatangira materineri ku myaka 3, umukozi yagejeje amafunguro ku meza, ibyo amupakingira byabaye pakiti, baba ababyeyi babikoze cyangwa umukozi, imyenda irafuze, inkweto zirateguye, ibintu byose abana bacu bakahamugarira. Harageze rero ko dutoza aba bana bacu kwiga kwikorera uturimo, bitangirira naho ngaho. Wa mwana wakuraga abona papa bamutegura inkweto n'amasogisi muri dushe, ibintu byose ku meza, nawe agakura bisanga ku meza. Bikomeje gutyo yazajya kubaka urugo azi ko nyine umugabo ari wa wundi utega ibirenge bakambika inkweto. Ariko kuba umugabo gusa, yet kuba umugabo ntago bigarukiraho, kandi ibyo umugabo wabikoze ntibimwambura cya cyubahiro cy'umugabo. Nkanjye nitanze urugero, yewe nakuriye muri family setting aho nta muhungu ujya mu gikoni. So uyu munsi ngira ngo ikintu nzi guteka niba ari amazi. So ariko ndimo kugerageza kwiga kugira ngo nige ibyo nanjye kwikorera utuntu nk'utwo ngutwo. So iyo tugiye muri roles zo mu rugo, niho abantu barebera definition, ubusobanuro bw'iriringaniza. Urumva, iyo tugeze mu buyobozi hano, akazi kose umuntu wari wese yagakora, waba uri umudamu. Ariko iyo tusubiye mu rugo, hari abantu bakiri kuri bya bindi, sinajya gutegura amafunguro ndi umugabo. Umugore arahari. Hari ibyo abasitiri bumva ko ati bibireba umugabo, ibyo ntago bindeba. So aho ngaho no dukeneye kuba intangarugero kugira ngo n'abana bacu baturebereho, ejo ntibazagorwe babe nkanjye. Yewe yo mbonye nyine ndigiye nyine ndavuga ngiye muri restaurant, kandi ugasanga nkoresheje amafaranga menshi cyane, kandi ari ibintu byoroshye kundi muntu. So urashaka kugira icyo ubivugaho icyo kintu? Ntabwo ujye kure y'ibyo Devota yaravuze, ariko nibyo pe, nibyo nyine biterwa n'aho umuntu yakuriye, biterwa n'ukuntu yakuze. Mwebwe birimo kubagora, ariko abo turimo kubyara ubu ngubu ntekereza ko bitazabagora, kubera ko turabibigisha bose, turabibatoza bose, bakamenya kubikora, kandi no kuba mushiki we yabimukorera ntabibone nk'aho yagombaga kubikora, ahubwo akamushimira for the service. Akamushimira ko yabimukoreye, kandi nawe ikindi gihe niba ari we uhari nawe akazabikora. Amesa imyenda ye, akamesa niya mushiki we, aganagura inkweto ze, aganagura neza mushiki we. Ariko nk'umugabo ubundi umugabo agomba kumva ko ari umutware, hari akantu. Noneho niba ngiye kwikora ibintu byose nkaba hari umugabo uri hanze hawo, niba Mimuri, niba Nyagatare, niba Gicumbi, nivuga ati atabo ngabo barimo umugabo baradusenyera, umugabo barimo baramushira hasi. Ati nk'umugabo nkeneye kumva meze nk'umwami mu rugo. Uwo mugabo se urumva nta bintu barimo kumukura bamugira umugabo uri weak muri society. Erega kuba umwami, kuba umutware w'umugore wawe cyangwa w'umuryango wawe,
ntabwo bivuze ko utari buze kubafasha mu mirimo birimo gukora. Biterwa n'ukuntu bisobanura wowe, biterwa n'ukuntu ubyumva wowe. Hari n'undi binezeza kuba yaje yasanze umugore we mu gikoni yamufashije ibyo ashobora kumufasha, kuko ashobora kuba atazi byose, ariko muri we akaba ari byo bimushimisha, akaba yumva n'icyo gihe agikumbura cyo kuvuga ngo ndaza kuza mfashe madamu mu turimo tumwe na tumwe, bitewe na background. Kuba atabishoboye ntabwo twabaciraho urubanza, ariko duhora tuvuga ko kwiga nta gihe bihagarara rwose pe. Ariko hari n'igihe uwo muntu azaba adahari, nk'ibyo wari urimo kuvuga. Cya gihe adahari se ubyitwaramo ute? Nashakaga kongeraho mvuga gutya rwose, abadukurikiye ntibaze kutwumva nabi. Ni ishema ryacu natwe kubaka imiryango yacu, abapapa n'abamama. Icyubahiro cy'umugabo ntago dushaka kukimwambura, nta nubwo turi bugikoreho rwose, ahubwo turashaka kureba ukuntu twabihuza cya cyubahiro cye no kuba papa usabana n'umuryango, akabohoka kandi atubahutswe. Muri cya gikoni kuza ukifatira akaji cyangwa amata muri firigo, madamu ari hano akata ibirungo akaranga, munaganira, uzi ukuntu biryoha cyane. Kandi madamu ntabwo azagusuzugura madamu ntabwo azigera agusuzugura. Ashobora kuba ari hano akora ji, ari hano akaranga, ukura inyanya muri firigo wenda umuhereza, ntabwo biri bunakwanduze, nta n'imbaraga nyinshi biri bugusabe, ariko madamu uzaba umwubatse kuhakubona gusa. Urimo uravugira muri setting hano mu mujyi, abadukurikira benshi dufite abantu bava mu cyaro, naho turahagera, aho abantu bajya mu murima bombi bakajya guhinga, bavayo bose akicara ku ntebe, atariko ibyo biryo biraza ryari. Yego. Atari ko wa mugore wabaye iki? Uwo muntu we ubwo buringanire buri hehe? Reka mpagaruke, nubwo ahanini nari nshatse guhera wenda mu mujyi. Niba twumvise senariyo y'aba bari mu mujyi, twarebaga mu gikoni, n'ubundi nituza mu murima turashaka kureba wa muntu utazamutse ngo madamu asigara asa nk'aho amupfukamira, ahubwo bubahane. Ubundi ahanini ni ukubahana. Twajyanye mu murima, mpetse umwana, turi buze dukeneye amazi. Niba mpetse umwana nkaba nzamukanye n'ibijumba nkwe mu murima ngiye guteka, umugabo wanjye twubakanye urugo uzamukanye amazi, tukagenda mu rugo ngateka. Ahangaha ndagira ngo tunakiriyaringa abagore nabo hari igihe batana. Ni ukuri hari aho inshingano zizanga zigasobanuka, reka wenda mvuge gutyo. Niba muzamukanye n'ibyo bijumba cyangwa izo nkwi tuzizamukanye, akanzanira n'amazi cyangwa ari ukwasa za zindi basa, still nzisanga ndi mu gikoni madamu ntetse. Ejo rero ntuzasenye mugore mwiza ngo ejo naratetse nawe urateka, nudateka turabwirirwa. Ni n'urugendo, kuko wa mugani n'umuco wacu ntabwo wabidutoje dukura. Birasaba rero kubaka iyo myumvire, abantu bakabiganira muri cya kiganiro. Ariko ahanini reka tugaruke ku bana, kuko ubu twebwe turimo no gukura, ahubwo b'abana bwa burere yavugaga turimo guha abana. Kuko aba bana bacu hari abatazisanga muri ya mirima, bazisanga mu yandi mahanga, bazisanga mu mijyi minini, aho rwose nubwo twatangiye tuvuga abakozi mu cyaro hahandi duhingana, abakozi si kenshi baba bahari, ari naho haba hakenewe bwa bufatanye cyane kurushaho abakozi bari. Kuko dushobora kuzazamuka ibyo byose tukabitegura, twarangiza wa mukozi wenda tukagira aho dusubikira akabikompleta, cyangwa akagira ahera tukabisoza, tukagira na wa mwanya wo kuruhuka. Ariko hari ababyeyi batagira uwo mwanya wo kuruhuka. Mwese nibazindukiye mu murima mugahinga, murazamutse muzamukanye amazi n'inkwi, aje guteka, namara kugabura ari bukenere koza ibyombo, nyuma y'ibyombo arakenera guteka ibya nijoro, ibya nijoro nibishya abana baraba bakeneye gutegurirwa ejo ishuri. Iba ari sayiko, ruhora ruruhererekanye rutajya rurangira. Ari nayo mpamvu bwuzuzanye tubwumvise neza bwaruhura abantu benshi, haba twebwe abubatsi ngo haba abana tuba turimo kubatoza. Ariko noneho turimo turareba aba bana turimo gutoza,
bo niyo n'uwo muco wadutoje ko umugabo adakorwaho n'iki ubu bo ntibakabaye babyumva gutyo tubaye atari ko tubaho. Rero ni byiza ngo tubaho urufatiro rwiza rujyanye n'aho barimo kugana kuko bo ntago bazabaho nk'uko twabayeho nta nubwo bazubaka nk'uko twubatse uyu munsi. Umukobwa niwe wozaga ibyombo umuhungu akajya kuvoma akajya gutera agapira ariko uyu munsi yaba umuhungu yakoza ibyombo yakora isuku mu nzu kugira ngo azakura ari umuntu uri balance. Ariko noneho hari ahantu nshaka kubabaza mwembi ku bijyanye hari science ivuga ngo twese turi bamwe uya iko ngo icyo umugabo yakora n'umugore yagikora. Do you believe that? Nko kureba uko ibintu kuko iyo urebye hari ibintu abagabo bakora neza maybe kurusha abagore, hari n'ibyo abadamu bakora neza ukabona umugabo yabigerageza ariko ugasanga hari akantu kaburamo. Ako kantu urakavuga iki? Wow, reka mbaho urugero. Hari icyatubayeho ejo bundi ahangaha twari abagore batatu twari twaje mu modoka twizanye noneho tuyakije yanga kwaka. Tugerageza kureba gufungura kapo kureba battery n'iki ariko tubonye umugabo arimo kumanuka hariya twari kumwe mu itsinda twari turimo turamuhamagara araza. Uzi ko yaje akareba ibintu akabimenya agahita abona n'igisubizo ako kanya mu gihe noneho twese tuvugira rimwe ngo umugabo azahora ari umugabo, sibyo? Rero ni ukuri pe twese turi bamwe nk'uko twabivuze dushingira ko twaremye mu ishusho y'Imana, dushingira ko Imana yadushizemo yaduhaye image and likeness. Ariko mu buryo tudesigninze cyangwa tuwayarinze hari ibyo umugore akora neza hari n'ibyo umugabo akora neza. Rero mu buryo bwo kuzuzanya niyo mpamvu muha umwanya akabikora nanjye akampa umwanya ibyo nshoboye nkabikora hanyuma wa murimo uri final ukaza ari mwiza. Yes, twese twatsinze. Okay. Ntabwo menya aho byabereye. So sister wowe ikibazo cyane nshaka kubaza hari ahandi hantu noneho iringaniza ripfira ugasanga n'uwo hatera ikibazo. Usanze abamotari benshi baba bakiganira ku mihanda burya abamotari bagira inkuru nyinshi. So iyo umudamu agiye mu kazi n'umugabo akajya mu kazi amafaranga y'umugabo n'ay'urugo ay'umugore n'ay'umugore. Ikindi ni imyumvire iri hanze hano ntabwo ari amagambo yanjye. Ikindi kubera kubyuka ukajya ku kazi n'undi akajya ku kazi aho ngaho noneho niho wisanga yantuza ngo wa mutware akibura. My wife is very busy ntago nyibona ya service nabonaga ntago ngifatwa nkuko navye n'umudamu nawe noneho I think hari ikintu gihinduka ageze tuvuge iwe somewhere n'umugabo nawe akora ahandi hantu ugasanga tutahanye ibya byubahiro byo ku kazi tubizanye mu rugo. Ndashaka clarifying kuri izo ntuza zombi ari nayo ntuza yanyu mufite. Urakoze cyane bagira ngo mpere gato cyane kuko Imerita yarashorejeho kuko umugabo wabafashije rwose ibintu. Iki kiganiro tuzakora be yacyo kuko ntabwo twakirangiza ariko abantu kubyumva nabi birimo kwangiza imiryango myinshi. Byonyine urebye imbaraga zanjye nk'umugore biba yari ibisaba guterurwa n'ingufu z'umubiri wabinteruza nkabishobora. Rero niyo mpamvu hazamo ubwuzuzanye, niyo mpamvu tuzaba turi mu rugo nabyaye nonsa ngaheka umwana nimugoroba kuko ninjye uri bumenye amaze konka akeneye guturishwa umubi akeneye guhindurirwa pampa. Nzaguma ndi umugore ku bintu bimwe na bimwe umugabo aguma ari umugabo ku bintu bimwe na bimwe. Rwose ibintu byo bihari bitazahinduka nubwo uzakenera wenda nawe kumuheka muri twa tugobyi twa kizungu ukamufatira hano iyo feeling uzayigira nk'umupapa ariko hari inshingano za mama zitazakorwa n'umugabo. Umugabo yahisemo kugufasha pampa yayihindura yego ariko rwose ababyeyi batwumve b'abagore ntituzasiganira abana ngo bahave banangirika cyangwa barwara ibintu kubera kumva nabi ubwuzuzanye n'uburinganire. Gira kuri ka finance rero n'ubundi birajyana na ya myumvire n'ibiganiro kuko niba twaje kubaka urugo turi umugore n'umugabo
tukaba twavanze ibindi byose ayo mafaranga ndayakwima by the way numva atari nawe ndimo kuyaha kuko dufite bije hano niba dukodesha hari ay'ubukode tuziranyeho niba duhaha hari aya stoke tuziranyeho niba tujyana abana ku ishuri hari aya minervari tuziranyeho. Ibyo bintu rero mu gihe habayemo agasigane iba ari imico mibi numva bitakwitirirwa abagore bose, ahubwo reka tubwire aba bagore babyumva gutyo ko babyumvise nabi. Nukuri iyo waje mu rugo njya mbibwira n'abantu bagiye kubaka urugo, mbere yuko utekereza wa munsi w'ubukwe ngo ukore bije irangirane n'ubukwe, tekereza ko inshingano zigutegereje we mukobwa n'umusore mugiye kubaka urugo. Burya ambiance irangira vuba cyane, inshingano ziba zibategereje. Ariko izi nshingano kimwe mu bituma muzigendanamo neza ntizibakamure ngo mutangire kuzikubaniramo mukiri muri hane muntu, nuko mujyana iyo mindset yuko mugiye kubaka urugo, kandi urugo nukubaka nyine yo wubaka hari ibikoresho bituma wubaka, hari materiel za construction, ntitubifashe mu nyubako yo kubaka inzu, hari ibikoresho byo kubaka iyo nzu, kuko murimo kubaka urugo rero bimwe mu bikoresho nayo mafaranga. Nuko kumvikana niyo communication, nuko kubahana n'urwo rukundo. Ibyo nubitakaza urugo ruzakugora cyangwa rukubihire kubera ubumenyi buke cyangwa kubera kubyumva nabi no kubikora nabi. Your last words. Amagambo ya nyuma kuri inuza. Nabwiye ngo tuzakora B kuko inge iki kiganiro ntago cyasoza, ariko for now njye ndashaka kubwira abagore. Ndashaka kubwira abagore ngo reka mbwira abagore bagenzi banjye arabishoboye maze reka mbwira abagore bagenzi banjye yuko duhamagarirwa kuba abafasha hamwe nuko gender equity na gender balance, ubwuzuzanye n'uburinganire byaje, ntago byaje kudusenyera, byaje kudufasha kugira ngo twubake neza. Urugero rero natangiye mbaha yuko umwe iyo agusumba akabasha kureba ibyo utareba, ubukeneye agatabureti uhagararaho ngo nawe urebe, ariko muba mukeneye kubahana kugira ngo ayo mahirwe undakurusha uhabwe uburyo bwo kuyagezwaho. Niyo mpamvu no mu mirimo tuba tuvuga equal opportunities. Niyo mpamvu mu ma organizations no mu makampani dusigaye dufite abagore b'abayobozi n'abungirije n'abinitiating imishinga. Imbere byari bike cyane. Tuboneraho gushimira leta yacu yatanze ayo mahirwe yuko abantu bose bahabwa urwego bakeneye kugira ngo bagere kuri nivo bagenzi babo bagereho. Ayo mahirwe rero nadufasha kubaka ingo nziza zikomeye, zituryoheye, zisusurutsa abo tushinzwe kurera, ntabwo ari zo kudusenyera. Murakoze. Uri pastor, hari cyanditse mukunze gusoma mu rusengero ngo nko kureba ingingo z'umubiri, ntabwo amaso yavuga ngo niyakora cyane kurusha amaguru kugira gute. No mu rugo ntabwo ari competition, no kuzuzanya. Ntabwo wavuga ngo wowe urakora cyane riba uri more important kurusha abandi, urumva. Ariko ugiye gukora ibintu bibiri, ugiye kubwira abagabo about gender, nurangiza urebe muri iyo kamera usengere abantu kugira ngo umwuka wera abahishurire what gender means. Icyo gender, uburinganire. Is it uburinganire? What is the right? Ubwuzuzanye. Uburinganire mba numva ahubwo tutaragera mu bwuzuzanye. N'ubwuzuzanye is the better word. Uburinganire no bwuzuzanye. Abagabo turabakunda cyane, abagore banyu barabemera, bashiki banyu barabemera. Nta muryango udafite umugabo, sibyo? So kuba barahaye abagore udutebe two guhagararaho kugira ngo nabo bagire icyo bashobora kureba, ntabwo bagusunitse, ntabwo bikwiye kugutera ubwoba bwo kumva ko noneho ubwo umugore ansatiriye noneho ndajya he, nzongera se kumubwira yumve, nzongera se kubona cya cyubahiro nari nkwiriye. Icyubahiro cyawe kirahari, uri umutware, niko Imana yabigennye, uri umutware w'urugo rwose, nta kintu gikwiriye kugutera impungenge. Kandi ikindi ariko tunakwibutse ngo kuba umutware ntabwo ari ukwigira intare, ntabwo ari guhungabanya cyangwa guhohotera bari abantu bari mu biganza byawe. Ugomba kuba ureberera, ahubwo ni ugutanga umurongo no kugenda ubafasha, mugafatanya n'umugore wawe kugira ngo mugire umuryango wa wundi Uwiteka yishimira, cyangwa uwo yashakaga
kuva isi yaremwa. ariko uribuka ko Imana yasanze Adamu ikavuga ngo naga ari byiza ko aba wenyine. Hari icyuho cyari kiri mu buzima bwe, uyu mufasha ataraza. So uyu mufasha yaraje nyine kugira ngo bafatanye urugendo. Rero nihabaho gukunda, hakabaho koroherana, hakabaho kugandukirana hagati y'umugore n'umugabo. Ibyo bintu bizoroha kandi bizakunda. Dufite ubuhamya, hari umuntu ukora muri iyo gender organization yahoze aduha ubuhamya kubibashishikariza, kubabwira uko bagomba kuba bafatanya. Hari abagabo batangira bavuga bati muje kuduteza abagore, muje noneho baratumara, noneho baradukandagira ku mutwe, ubu sinzongera kujya mu gasantere kugoroberezayo, mugore araza kumpindura inganzwa. Ariko uko bagenda babibasobanurira, babereka ibyiza byo gufatanya, babereka ibyiza byo gushyira hamwe, ni ukuri bahava hari abahindutse, kandi bikagenda bigahindura imibereho yabo mu ngo zabo uko bari basanzwe babayeho. Even in the Bible hari aho Yesu asamarayizinga amabwiriza yose n'ibiki, gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ntiwavunisha mugenzi wawe umukunda. So urukundo nirwo busobanuye niba buri bworoshye imyumvire y'aba bantu. Niba ukunda mugenzi wawe, umudamu wawe, abana bawe, urafatanya nabo, mwumvikane, mugenda n'urugendo rwiza. Kandi ugasanga birangira ntawe uvunitse, kandi intego yanyu mwayigezeho, muri no mu rukundo mumeze neza. Rero Imana ibaho umugisha, tujye gusenga nk'uko babidusabye, twemere dufatanye, ntacyo bitwaye. Mugore wahawe amahirwe, ntuwumve ko ugiye kuyahindura inkoni yo gukubita umugabo no kumwigaranzura. Nawe mugabo ubona ko umugore wawe arimo guhabwa amahirwe, ni wowe bizagirira akamaro, mwembi bizabafasha koroherwa no mu nshingano, no kumva udateruye umutwaro w'urugo wenyine kandi ufite uwo mwubakanye. Reka dusenge. Mana yacu, turagushimiye cyane kubw'abagore n'abagabo bari bukurikira iki kiganiro ndetse n'abazagikurikira mu gihe kizaza. Ndasabira abo ngabo bumvise ihame ry'uburinganire bakaryumva nkaho ubwo ndi umugore bakaba bampaye ijambo, nanjye ngiye guhagarara nubaho ku mugabo ntahe igihe nshakiye, ajye mu kabari nanjye ngeyo nkore ibintu uko mbyumva nuko mbishaka. Ntabwo ari byo, uko nuko byumva nabi. Ibyo ni bya bindi twahoze tuvuga ko ari uguhaza ibyifuzo bya muntu akenshi bitashaka kudutwara heza. Rero ndasengera umugore n'umugabo kugira ngo bose biyumve ko waturemye mu ishusho yawe, turema tungana. Rero birakwiye ko tugira amahirwe angana, kandi buri wese mu nshingano ahawe agashobora gukoresha ayo mahirwe kugira ngo ateze imbere umuryango n'icyo wamushyize mu maboko. Turagushimiye, duhere umugisha igihugu cyacu, duhere umugisha imiryango iri mu gihugu, n'abo ngabo bariho basenyuka cyangwa bakubitana iyi nkoni kubera ko bumvise nabo buringanire. Ugarura ibitekerezo byabo bashobore kubyumva neza, kuko ni ikintu cyiza cyoroshya akazi kandi kigatuma iterambere ryihuta mu bashakanye. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane.